ni ukuvuga ngo hari umuntu wigaga muri primaire ubu warangije secondaire. Ubwo rero niba hari nk'indirimbo naririmbye wiga nko mu wa mbere primaire ubu ngubu ukaba uri muri mu njyanye kure mu bitekerezo. usanga watangiye kumva melody mu wa kangahe. Mise nibuka njyewe nk'indirimbo naririmbye n'inkoni nkaze kubitwa nkeya ntayizi. Ndakwanga nawe nushaka men muri twaza tuvuga mu gitondo turi kuri Magic mu gitondo tureba tuvuga Bruce Melody urebye hit after hit 10 years men ntabwo bibaho. Twaza tujyana atari no mu Rwanda gusa tuba no mu karere abahanzi usanga mu bihugu bahari bakoze non stop 10 years ni bake cyane hit after hit penda hoza panga indirimbo tukazibura ntabwo iriyo niko yibagiwe ati yego ati niriya we dusanga ni indirimbo nyinshi kabisa bigoye ko umuntu yashidikanya ku rugero rw'imyaka 10. So personally Bruce Melody wakoze akazi keza igitaramo kitana abandi byageze gute wakoze akazi keza ahubwo kubindirimbo apari igitaramo wakoze akazi keza mu myaka 10 ko kwishimira kuba iyo myaka 10 narayikozemo indirimbo nyinshi byo bigira igitaramo cyiza. No kuvuga ngo hari n'indirimbo mutibuka ko ari izanjye kuko hari ukuntu mbona abantu batabyibuka. Abantu bashobora kuba bazi ko nadutse nko muri 2017 cyangwa no 8. Hari n'umuntu wabaza indirimbo zawe abaramuna yindi yakawunga. nayo niyanjye aho naho dufatiye urumva uravuga uti hari abantu bashobora kuba banazi indirimbo zawe ariko bakagira ngo wenda nizejo bundi ku gitaramo cyawe wanakoze ku buryo abantu bashobora kuzahabona n'imizingo y'ibihangano byawe ku buryo avuga ati na wenda ni album ya Bruce nabahitiyemo indirimbo nge nifuje kubashyiriraho ku buryo uzitahana ukajya no kumva melody uwo yabaye we muri iyo myaka 10. Album rero ubu ngubu ukuntu byagenze zabaye nk'amafaranga ni ibintu ugendana muri telefone ntabwo bikiri ngombwa cyane ko unzana CD cyangwa flash ahubwo hari platform zabugenewe bitewe naho wumvira imiziki amalbum ushobora kugenda ukayasangaho. Rero ibyo bituma tutazayacuruza ejo kuko n'ubundi dora tuyacuruza online. Ushaka gusapotinga umuhanzi wari wese hari ama platform za Spotify za Apple Music Boomplay n'ibindi ushobora gusanga album y'abahanzi. Ibyo rero twabitekereje rero dusanga aho kuyabaha mu ntoki bazaze tuyabahe mu matwi. Ni ukuvuga ngo indirimbo ibamo hajyamo indi ikindi nza performing amasaha 3 ku muntu ushaka kumva umuziki mwiza no kumva no kureba uko umuziki koko tubutanga imbere y'abantu. Urabizi ashize imyaka 2 nanjye nari nkumbuye kuririmbira abantu. Imana ishimwe ko bibaye noneho bikaba mu gitaramo cyanjye nta muntu wantumiye ngo ndimita mbwire ngo nguhaye iminota 2 yo kuririmba. Buri munsi nahoraga ndirimba abantu nkavaho bambwira ngo yagura dusondetse kandi nkoze nk'isaha n'igice cyangwa 2. Ibyo rero biterwa nuko indirimbo ari nyinshi. Ejo rero n'umwanya mwiza wo kwisanzura. Ikindi hazaba hari n'abandi bahanzi harimo Mike Kayihura, Aline Sano, Riderman, Bulldog, Papa Cyangwe, Inganzo Ngari na Symphony ubwayo Bulldog niba roni bagiwe akaba ari kutwumva yihangariya Niyo Bosco na Niyo Bosco. Hari abandi bahanzi bazaza kumfasha nka Niyo Bosco ndibaza ko abantu bamubonye performing ari bake. N'umuhanzi w'umuhanga cyane. Mumaze imyaka 2 muri mu rugo muze dukore concert dusubirize mu buzima busanzwe. Ese Melody bari abahanzi wakurikije iki mu gutoranya abahanzi bazifatanya nabo? Buriya bari abantu bose natumiye dufite ikintu duhuriyeho. Icyo nicyo dushaka kumva. Igiki mushaka ko concert iba nonaha aho bizatuma tuza muri concert aho mbaza nk'umwe muri bo wenda ngira icyo nkubwira. Reka dufate nka Niyo Bosco muhuriye Niyo Bosco wa mugani. Buriya Niyo Bosco ikintu duhuriyeho ntabwo nakivugira aha cyose ariko no muhungu wanjye mu buryo bumwe cyangwa ubundi. naho se Papa Cyangwe nawe nuko Papa Cyangwe we by'umwihariko abarizwa muri lebo nyiri lebo ari umuntu w'umuvandimwe nyamuvandimwe. Ubwo wise ubyumva reka ngene mvuga dutariko. Mike Kayihura niwe wanditse Catherine inde Christopher umukonkira guhera ku munsi wa mbere nabayeho bahora bavuga ngo Bruce Melody Christopher bade ku rwego rumwe. Hanyuma undi ninde ni Bulldog Riderman na Buddha bari mu bantu twakoranye indirimbo nyinshi nuko abantu buri abatabizi. Kambaye nk'urugero kuri ndabatanga urugero kuri umwe wenda nka Riderman
nta kibazo nta kimwe nshaka kwiteza Riderman arimo ntago nshaka kwihisha cyane Riderman arimo tugakorana indi ndirimbo ivuga ngo karibu kwetu karibu nyumbani karibu nyumbani murabyumvise nta muntu uri hariya tudafitanye ikintu cyanyacyo kandi kizagaragarira hariya so uwo mukonkera wagira ngo ukureho icyo kintu se bakomeje ndavuga oya yanteye Christopher twagiye dusunikana duterana imbaraga Christopher yigeze gusohora indirimbo ivuga ngo kuri isano kuri uyu munota uravuga uti ndapfuye subiye ku ivuko kuko iyo ndirimbo yarahitinze kandi ikagira akantu gacuranzemo kirangira aho waba uri hose niyo bayicurangira mu birometero 2 kakugeragaho ewa niranzengereza kumva nta ndirimbo nzongera kubona urumva rero ni umuntu watumye njya muri studio nkora yoko yawe urumva uwo ni umuntu wanjye ni umuntu wo hafi nubwo abantu baba babibonamo urwango cyangwa iki ariko ngiye nemera competition ndanayikunda iyo umuntu ari kundusha aba ari kumpakaza okay byiza cyane hari impungenge wenda abantu ntekereza kuko yo kubamara hari nahoze numva abantu baganira ku gitaramo bavuga ati mfite amatike ahubwo se buriya Bruce Melody koko azagira performance tumurebe koko tumurebe cyangwa bari bandi yatumiye bazafata umwanya aza kuzamo cyo ngicyo katukivuga kare rigeze ko randitsemo ngo ese ngo ni igitaramo cye ngo cyangwa ni serukiramuco ko tubona abantu benshi oya nanone na guverinoma idushishikariza kwibumbira mu makoperative ni ukuvuga ngo sindi nyakamwe ngiye mbana n'abantu kandi neza niyo mpamvu nakoze igitaramo nk'iki bagomba kuza kunsapotinga gusa mbibutsa ko icyo gitaramo ari icyanjye niba uri no mu rugo ushijinganya cyangwa ushidikanya icyo gitaramo ni icyanjye ni ukuvuga ngo umuntu muzaba muje kureba bya nyabyo ni njye umuntu rwose uje kureba abandi nawe sinamubuza karibu ariko uzabona cyane ninjye nizere ko bitazagira icyo bigutwara ku muntu udafite nka tike yazibona te kuri Kigali Arena hari amatike kuri stade y'Amahoro ni ukuvuga ngo uranahagera wayigura bagahita bagupima kugira ngo ejo utazatonda umurongo murabizi ko igipimo cya corona kimara amasaha 72 ejo waza ukinjira mu gitaramo nta kibazo Melody mu buryo bwihuse cyane ikintu cyagushimishije kurusha ibindi muri imyaka 10 n'ikihe kurusha ibindi riko ku myaka 10 uzi ko ari ikinyacumi ibintu byanshimishije ntibigira uko bingana ni byinshi pe gusa ikibanze nuko nabashije kubyara hanyuma icyakubabaje kurusha ibindi mu myaka 10 y'umuziki imyaka 10 y'umuziki mu myaka 10 ni ukubura abantu gupfusha abantu niko nabivuga gutakaza abantu kandi wari ugikeneye ubona bagiye urugendo rwabo rutaragira aho rugera urugero ni benshi imyaka 10 se ndavuga ariko ubwo yindi y'umuziki y'umuziki habanje kugenda Henry hagenda mukecuru wanjye hagenda Jekodi hagenda DJ Mila ni benshi cyane umuntu wumva wakugiriye akamaro gakomeye cyane muri urugendo rw'umuziki kurusha abandi ni benshi bakugira akamaro kuko imyaka 10 mu ntabwo yigira ariko hari abantu muvuga uti ni ikipe y'abantu bake ni ikipe y'abantu bake nawe ubwawe ndishimira abantu bake oya nakabanje nkishimira kuko umuntu wa mbere wangiriye akamaro ari njye kuko nashyizemo imbaraga hari naho byabaga ngombwa ko ncika intege umutima nkawushinga amenyo nkakomeza harimo umuhungu witwa Nando ari mu bantu bangiriye akamaro cyane muri uru rugendo harimo Jado manager harimo Super Level harimo abaproducer bose uhereye kuri Fazo kugera kuri Element n'abantu benshi cyane aba director b'amavideo Faizo niwe wankoreye video ya mbere yitwa Tubivemo hanyuma haza ba Mariva kugera kuri Medisade n'abantu benshi cyane ariko ab'ingenzi cyane n'abafana kuko iyo mbikora simbagire ibyo byose twakoze iyo tubishyiramo ingufu abafana ntibaze ntacyo twari kuba turi gukora dutanga agatike se cyangwa turagatanze kwe umuntu duhamagara kuri duhamagara turakamukubita kabisa agatike uri tayari halo ni ubwa mbere aho ugiye kuba ndungutse duhamagare kuri telefone duhita tugukubita itike yo kwitabira igitaramo cye halo halo yes halo wiriwe neza witwa nde witwa
Miriam. okay Melody agiye gukubita ikibazo n'ugisubiza gukubita agatike. Miriam, Karame. indirimbo ya mbere nasohoye yitwaga ngo iki? Yitwaga Tubivemo. Uwa muntu atsindiye itike. Hanyuma uratubwira amazina yawe yombi na nimero ya telefone. Amazina yawe yombi na nimero ya telefone. Amazina Ni Uwera Miriam ko kuri nomero hariho Nyatwizema na Protine. okay tubwire iyo nimero. 078 71 775 90 arya ngo Miriam nde Uwera. umuntu rero ejo rwose azaba ameze neza. mu minota mike dusigaranye kubera ko tugiye kwerekeza mu nteko ishinga amategeko hagiye kubera umuhango wo kurahira kw'abayobozi bakuru. Tugira ngo ubanze ufata akanya gato rya jwi ryawe wateguye neza abantu bagomba kuzumva ejo basogongeze nko kundi ibintu byo kubonja no kuvumba. Waretse bakaza bakabirebera. waretse ukatubonja Mbabonge. kera ntabwo waguze ubunyobwa hano. Imbonge usubuze. twagiye Bo turakora yihese n'umwuka byara. iyo uyu muvandimwe ahereye Tubivemo. Sinigeze mbikorayo. Oya sinigeze mbikorayo. Tubivemo niba wumva utanyizera tubivemo sinabana utanyizera. Iyo kabari nayo yasohotse bwa mbere nadukana ibintu byo kuririmba ariko ibyo bimeze nka live cya byabaga bitwika. Zaza uribuka indirimbo nka uzandaba yabaga itwika. arashaka ko byagomba guhita zose tuzazikora. ariko mane kiragiye mwaduka yari ikaze. uriya muvuno wajyanaga no kongera ngo watange na bekinga abahanzi wabonye umuhanzi sha wabonye wowe. ari gahunda twabagaho hariya mu mujyi abavandimwe bazanaga gahunda imeze gutya y'agasete. imitipe bashyiragamo boro ugahita wumva ibintu birarenze. hari umugabo umwe twabaga turi kumwe twagaba Adolphe atagatiye adukuye ku mugati. Uzi ko Adolphe yigeze kumpamagara niba ari ukujajwa yihariye yigeze nibanga ariko yigeze kumpamagara ati warwanawe ko wakoze indirimbo mbi wabaye iki? wari wakoze iheze. nari nakoze indirimbo nakoreye i Bugande ntiyayikunda. arambwira ati warwanawe kuzikuririmba kuki wakoze indirimbo mbi? bivuze ngo Adolphe yari umuntu mwiza. yari umuntu mwiza cyane yashaka ko nkora ibintu byiza. kiragiye rero njyewe umuvuno wanjye impamvu nawinjije muri live umuntu nyine wakoraga live music yari Mani Martin. sinzi niba mubyibuka abandi byari byarabananiye kuko biranahenda biranagora n'amarepetition. ndagenda nshaka umuhungu witwaga Jado w'Igikondo, Jado gitari niko yitwa no muri telefone yanjye niko yitwa. turarepetana tukajya ducuranga ka acoustique. nuko ibintu byatangiye ndavuga nti ubwo noneho tugendana gitari reka tujye dukora indirimbo zirimo amagitari menshi. nuko uzandabure yabaye. hanyuma n'iminota yatujyanye wenda umuntu ushyizeho radiyo none ahangaha cyangwa se unafite informasiyo zituzuye gahunda iteye itejo nisanga kugera kuri Kigali Arena uba ufite itike azayitwaza biri muri system bimeze bite kugira ngo abantu bamenye ko gahunda iteye. reka mpere ku kintu cy'amasaha kugira ngo abantu babyumve neza. konseri yanjye izatangira saa 10. murabizi ko kugera mu rugo ari saa 5 nako saa 6. ubwo murabyumva ko amasaha dufite hagati ya saa 10 na saa 6 ari make cyane. saa 10 zuzuye konseri zabitangiye ntabwo tuzagutegereza. ubwo uzadusanga bigezemo hagati. hanyuma information rero nizi amatike ari online. kugura tike online birakugabanyirizaho amafaranga. uzayigurira ku muryango ubwo nyine arabyumva azahendwa ugereranyije n'uwayiguze mbere. hazikira ay'urugendo rw'itike. yes amatike ari kuri Arena. kuri Arena wayasanga no kuri Stade Amahoro no muri Chic kuri floor ya 2 no kuri Instagram yanjye muri bio wayasangamo. hanyuma itike yawe irimo test ya covid. abantu bazitabira concert mbega bazagupima ku buntu. abantu muzitabira concert murasabwa byibura kuba mufite urukingo rumwe rwa covid-19. urakoze Melody.
gaga iti kimwe ndayikwemereye nawe Japhet ndayikwemereye ko mudavuga ngo murakoze wari utarasoza twari dutegereje ijambo rya nyuma nisubiyeho murakoze cyane bivuga neza Okay, ndabona bivuge neza Bivuge neza. tangira neza bundi ntangire neza aya nta kindi narenzaho ndabona batwongeye iminota iki babe twongeyeho umunota ibihe byiza kuri mwe mwese mukurikiye televiziyo Rwanda ndetse na radio Rwanda n'izindi mbuga nkoranyambaga zose za RBA tubaha ikaze muri gahunda zacu zikomereje ahangaha mu ngoro y'inteko ishinga